Red Blue JD. Hari abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. U Rwanda, ese waba uterwa ishema no kwitwa umunyarwanda? Mutanyi cyane amateka avuga ko izina Rwanda ryaba rituruka ku nshinga ya kera Kwanda, bivuga gukwira hirya no hino. Izina Rwanda riranga ahantu urisanga mu ntara ya Busoga iri mu burasirazuba bwa Uganda, kimwe no muri Yankole. Iri zina rijya gushinga imizi ko byose byatangiriye ku butwari bw'abanyarwanda. Aha hari ku ngoma ya Ruganzu wa mbere Bwimba asaga mu 1912 ubwo yari atangiye kugaba ibitero byo kwigarurira ibindi bihugu ahereye ku gihugu cy'Igisaka. Uyu yaje no kugaba igitero mu Bwanacyambwe, nuko yica umwami waho witwaga Nkuba ya Nyabakonjo, niko kuhita Kigali byo kubereka ko abarushije isumbwe, agahita akura izina ryabo. Kigali nabyo bivuga igihugu cyagutse kikanda impande zose, kikaba Kigali. Kuva icyo gihe niho havuye inyito yo kuhita u Rwanda rugari rwa Gasabo, byose biva ku butwari bw'abanyarwanda by'u Rwanda. Kagame et ses hommes avaient des raisons d'être inquiets. Kagame n'abantu be bari bafite impamvu yo kugira ikikango. Abanzi babo baraho ku mupaka bahoraga bakangisha gukuraho leta yari iriho, kandi byaragaragaraga ko icyo bashaka ari ukurangiza ibyo batangiye, ari byo kurangiza jenoside, bica buri mututsi bahuye nawe. C'est-à-dire achever le génocide et massacrer chaque Tutsi qu'ils croiseraient. Ntabwo ibyo byagarukiye aho. Hagati y'umwaka w'1675 n'1708 u Rwanda rwaje kwisanga rugotewe hagati nk'ururimi cyangwa se wenda nk'abanyayisiraheli ubwo abarabu babaviragaho indimwe. Ahaho u Burundi, u Bugesera, Igisaka n'Indorwa byaje kwibumbira hamwe ngo byagirize u Rwanda. Urwo ngo rwari urugamba rukomeye cyane kuko ibyo bihugu byose byari bizengurutse u Rwanda byarutaye hagati. Icyo gihe nibwo umwami Kirima yafashe ingabo z'u Rwanda abasha kwanamiza urwo rugamba, maze ahigika u Burundi, atsinda Igisaka n'Ubugesera ndetse n'Indorwa. Kubera icyo gikorwa cy'ikirenga cyo kurwanya ibihugu bine bikomeye akabitsinda, niko yaje kuvuga yihanukiye agira ati: u Rwanda ruratera ntiruterwa. U Rwanda ruratera ntabwo ruterwa. Et deuxièmement, que si rien n'était fait, Icya kabiri ko niba nta gikozwe twe tuzabyikorera, kuko twari tuzi ko intego y'ibyo byose yari ugukora indi jenoside, bityo ko niba umuryango mpuzamahanga ntacyo ukoze twe ubwacu tuzabyikorera. Birumvikana ntabwo nagiye muri buri kantu k'ibyo tuzakora. nous-mêmes les choses en main. Je ne suis pas rentré dans les détails de ce qu'on allait faire, bien sûr. Umunyarwanda n'ubundi yabivuze ukuri, mwene Samusura avukana isunzu. N'ubundi ubutwari bw'abanyarwanda ntabwo bugarukira ku bami, ahubwo n'ubu ngubu burahaba. Hagati mu gihugu cya Kongo Kinshasa, u Rwanda rwisanze rugoswe n'amahanga atandukanye. Ibihugu by'iyo muri Afurika y'Amajyepfo byari byaje gutiza umurindi Kabila ngo bivune abanyarwanda bari baramufashije kugera ku butegetsi. U Rwanda n'ubundi rwari rwisanze muri iki gihugu cya Zaire mu rwego rwo kurinda ubusugire bw'igihugu bwari bwugarijwe n'abari basize baruhekuye, hari no mu rwego rwo guhamya ko rudaterwa, ahubwo rutera. Kwirinda biruta kwivuza. Aha naho abasore b'inkotanyi bahatamukanye gitwari batitaye ku mahanga yari yahuriye n'iyo nka. Perezida
yaravuze ati intambara ubwo irimo gupangirwa Kinshasa muri Kongo n'ibyo bihugu byose, aho kugira ngo tuyihere hano mu majyaruguru no ku mipaka ya Kongo, reka tuyijyane aho ituruka. Uyu munsi mu kiganiro ibirari by'ubutegetsi turi bugaruke kuri uru rugamba rwa Zaire rwaje kuba n'urwa Kongo Kinshasa, tugaruka hanini ku butwari bw'ingabo z'u Rwanda muri icyo gihugu kiza ku mwanya wa gatatu mu bunini kuri uyu mugabane dutuye. Ntucikwe, nge ndi Jado Dukuze. Ni ibirari by'ubutegetsi ku Isango Star. Mu mpera z'umwaka wa 1960 kudeta ishyigikiwe na CIA, Mobutu Sese Seko Kukungu Bendo wa Zabanga wari umusirikare mukuru ndetse n'umunyamakuru mu kinyamakuru cy'Ababirigi yaje kujya ku butegetsi ahigitse Lumumba na Kasavubu, biza no kurangira Patrice Lumumba asezeye ku isi, maze Mobutu aza gufata ubutegetsi mu mwaka wa 1965 aho yakomezaga gushyigirwa n'Abanyamerika kubera ko yarwanyaga leta zunze ubumwe z'Abasoviyete. Ibi ariko byaje kurangirana n'umwaka wa 1991. Imvururu zo mu burasirazuba bwa Kongo zatangiye hambere ahanini hagati y'amoko atandukanye muri Kongo Kinshasa ndetse n'abimukira bo mu bwoko bw'Abatutsi bari baragiye muri iki gihugu mu bihe bitandukanye. Abambere bari barahaje mbere y'ubukoloni mu mwaka wa 1880 aho baje gukurikirwa n'abandi bagiye baza mu bihe bitandukanye ahanini bahunze ubutegetsi bubi n'ubwicanyi bwo mu mwaka wa 1959. Aha Abanyarwanda bari baraje muri Kongo mbere y'ubwigenge biswa Abanyamurenge bakomoka i Murenge ndetse bari bafite ubwenegihugu bwa Kongo nk'uko itegeko ribibemerera. Abaje nyuma y'ubwigenge bo bagumye kuba Abanyarwanda gusa muri Kongo henshi bose babitaga Abanyamurenge kandi b'Abanyamahanga. Ibi naha byaje gutangira kuba bibi ubwo mwaka wa 1981 Zaire ya Mobutu yazanaga itegeko ryambura Abanyamurenge ubwenegihugu ndetse bakabambura n'uburenganzira bwose bwa politike, byatumye bamwe batangira gutekereza ko baharanira uburenganzira bwabo cyane ko ntaho bari bafite berekeza aho ku bwabo biyumvaga nk'Abakongomani. Ibyo ntabwo byari bibi cyane nubwo habaye intambara za hato na hato zahuzaga amoko atandukanye y'i Kongo. Bijya gusandara mu burasirazuba bwa Kongo byatangiye kuba bibi ubwo ingabo zari za RPF Inkotanyi zahagarikaga jenoside yahitanye miliyoni irenga y'Abatutsi, maze benshi mu bayikoze bagahitamo kwambuka umupaka w'u Rwanda bakerekeza mu burasirazuba bwa Kongo bakingiwe ikibaba n'ingabo z'Abafaransa muri Operation Turquoise, ikintu ubundi kitari gikwiye nk'uko perezida w'u Rwanda nyakubahwa Paul Kagame yabitangaje ni mu cyegeranyo cyo mu mwaka wa 2000 Jihan El Tahiri yise l'Afrique morceau la tragédie des Grands Lacs. Iki turibuze no kukifashisha muri iki kiganiro. Icyo barimo bakora icyo gihe ni uguha ubufasha bari bamaze guhekura igihugu kugira ngo babarinde. Muri abo bahunze igihugu abagera kuri miliyoni 1.5 baje kwerekeza mu burasirazuba bwa Kongo biganjemo abajenosideri, interahamwe ndetse n'abahoze mu gisirikare cyahoze ari icya FAR. Aba bahise bakora inkambi muri iki gihugu niko gutangira kwica Abanyamurenge n'abandi Banyarwanda bo mu bwoko bw'Abatutsi bari bahasanze, aho amajana n'amajana yaje kwicwa mu ntangiriro z'umwaka wa 1996. Hejuru y'ibi izi nterahamwe n'abandi bari kumwe bari bafite gahunda yo kugaruka mu Rwanda aho batangiye gutera udutero shuma mu duce twegera imipaka bitera ikikanga ubuyobozi bwariho mu gihugu. Perezida Mobutu uretse kuba atarashoboraga guhagarika bari barahunze u Rwanda biganjemo abasize bakoze jenoside, yaranabafashaga haba mu myitozo ndetse no mu bikoresho. Ku Rwanda ngo ntabwo byari kwihanganirwa. Perezida Kagame byari ibintu bitoroshye na gato aho mu gihe nta gikozwe byashoboraga kubyara indi jenoside, kuko intego yonyine yabo yari yo kugaruka mu Rwanda bakongera gukora ibyo bari basize bakoze mu 1994. Kagame et ses hommes avaient des raisons d'être inquiets. Kagame n'abantu be bari bafite impamvu yo kugira ikikango. Abanzi babo baraho ku mupaka bahoraga bakangisha gukuraho leta yari iriho, kandi byaragaragaraga ko icyo bashaka ari ukurangiza ibyo batangiye, ari byo kurangiza jenoside bica buri mututsi bahuye nawe. C'est-à-dire achever le génocide et massacrer chaque Tutsi qu'ils croiseraient. Uwo wundi we ni Vincent Ken wari ushinzwe imibanire na Afurika muri Minisiteri y'Ingabo ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho nawe
abona ko u Rwanda rwari rufite impamvu za nyazo zo gushoza intambara yo muri Zaire. Ibyo abahunze u Rwanda bakoreraga muri iki gihugu ariko ngo urebye byarenze ubushobozi bwacyo. Honoré Mbanda yari umujyanama wa Mobutu mu bijyanye n'umutekano. J'ai vu tout un gouvernement fuir la guerre avec les attributs de l'État. Parce que non seulement toute l'armée rwandaise a traversé la frontière avec des armes lourdes et légères, mais il y a nabonye leta yose ihunga intambara izanye n'ibyayo byose, kuko uretse kuba ingabo zarambutse umupaka zifite intwaro zikomeye n'izoroheje, ababazanye na banki y'igihugu ndetse n'ibindi birimo imodoka za leta. Mbega bari abantu benshi baje barimo igisirikare cyose. Icyo Mobutu yakoze rero aho ni ugukora ibishoboka byose bakakirana yombi izo ngabo zari zije iwacu. Kubaka intwaro ntabwo byahise bikorwa, uretse wenda gutwara imbunda zikomeye batashoboraga guhisha. Aha ariko abasirikare benshi bigumiye mu mpunzi, benshi banambara nk'abasivile, bigira mu nkambi. Mbega twisanze imbere y'ibyo bintu, gusa ntacyo twabikozeho. Perezida Mobutu ntacyo yabikozeho. Ils sont entrés dans le camp, donc nous étions devant cette situation, mais nous étions impuissants. Le président Mobutu était impuissant. Izi mvuru zari mu burasirazuba bwa Kongo ndetse no kuba leta yari inaniwe kubungabunga umutekano w'aka karere biri mu byatumye u Rwanda rufata icyemezo cyo kureba icyakorwa kugira ngo umutekano w'igihugu udahungabanywa n'ibiri kubera i Kongo. Muri Zaire icyo gihe hari haratangiye kuvuka imitwe y'abanyamurenge yari igamije kurwanya ubutegetsi bwa Mobutu kubera ko atarafite ubushobozi bwo kubungabunga umutekano wabo. Intego ya mbere y'abanyamurenge kwari ugufata ubuyobozi mu karere k'uburasirazuba bwa Kongo maze bakarwana n'abo baheza nguni b'intera hamwe bashakaga gukomereza jenoside muri Zaire. Abariko ntabwo bari bonyine mu rugamba rwo kurwanya Mobutu, dore ko ubuyobozi bw'uwo munyagitugu bwari bwarazanye abanzi benshi. Ibi byatumye abari abanyamurenge baza gushyigirwa n'abaturage benshi, niko gushinga umutwe wa politike urimo n'abandi baje kwitwa Alliance des Forces Démocratiques pour la Libération du Zaire, AFDL. Uyu mutwe wahise uyoborwa na Laurent Désiré Kabila, wahoze ari umwe mu bayobozi b'umwe mu mitwe itatu yatangije AFDL, by'umwihariko akaba yari amaze igihe ahanganye na Mobutu. Uyu ngo yaje kumenyana na leta y'u Rwanda biciye muri Yoweri Kaguta Museveni wayoboraga Uganda. Je pensais qu'il avait un potentiel, car il s'opposait à Mobutu depuis très longtemps. Numvaga yifitemo ubushobozi kuko yari amaze igihe ahanganye na Mobutu. Ikindi yari wikatanga mu burasirazuba bwa Zaire, bityo yavugaga igiswahili kandi natwe turacyumva. Yakivugaga neza nawe. Icyo twari tuzi ni uko atari yarashoboye kwisuganya neza ngo abe yahangana na Mobutu mu ntambara. Namwemereye kumuhuza na Kagame. Ute kuki? Kuko u Rwanda rwari rufitanye ibibazo bikomeye na Mobutu kuri ubwo. Bityo nabwiye Innocent Bisangwa kumuzana mu Rwanda ngo abonane na Kagame. J'ai donc demandé à Innocent Bisangwa de l'amener au Rwanda pour le présenter à Kagame. Nk'uko benshi bagiye babigarukaho, u Rwanda rwagize uruhare runini muri iyi ntambara AFDL yari itangije muri Kongo, ahanini kubera gutinya ko mu gihe igihugu nta kintu gikoze ngo gishobora kwisanga gitewe n'abanzi bari hakurya y'inkiko zacyo. Intego ya mbere kwari uguca intege no gukuraho bikunze abo bajenosideri bari bihishe muri Kongo, ndetse no gukuraho ubutegetsi bwari bubashyigikiye, hakajyaho ubuyobozi buhamye kandi buzakorera ibyiza abaturage babwo, bigatuma akarere gatekana. Gusa ngo ku ntango ntabwo umugambi w'u Rwanda wari wo gutera Kongo nk'uko Perezida Kagame yabisobanuriye Abanyamerika. Ma conviction, c'est que les Américains étaient tout à fait conscients du problème. Mais ils se sentaient impuissants. Icyo nari nzi neza nuko Abanyamerika bari bazi neza ibiri kuba, gusa barekeragaho gusa, ntabwo bari bazi uburyo babikemuramo. Nababwiye ibintu bibiri. Icya mbere ko ari inshingano z'umuryango mpuzamahanga zo kwaka intwaro abo bantu, hanyuma impunzi zikagaruka mu gihugu kuko twari twiteguye kuzakira. De désarmer ces gens.
et de rapatrier les réfugiés chez nous, car nous étions prêts à les accueillir. Et deuxièmement, que si rien n'était fait, icya kabiri ko niba nta gikozwe twe tuzabyikorera kuko twari tuzi ko intego y'ibyo byose yari ugukora indi jenoside bityo ko niba umuryango mpuzamahanga ntacyo ukoze twe ubwacu tuzabyikorera birumvikana ntabwo nagiye muri buri kantu k'ibyo tuzakora. Je ne suis pas rentré dans les détails de ce qu'on allait faire, bien sûr. Imbarutso y'intambara nyirizina yabaye mu mwaka w'1996 ubwo guverineri wa Kivu y'Amajyepfo yatangaga ijambo ribwira abanyamurenge bose kuva mu gihugu ko bitabaye ibyo bazicwa mu minsi 6 iri imbere. Ibi byatumye ahubwo ababisuganya ku bwinshi batangira kwirwanaho. AFDR yari ishyigikiwe n'u Rwanda iza kwigarurira agace kanini gakikije umupaka w'u Rwanda, Uganda n'u Burundi. Ibi ngo byashimishije uyu mutwe dore ko byatumye bubaka ibirindiro byagombaga guhangana n'ingabo za Mobutu hamwe n'interahamwe na Exfar zari zarafashe aka gace nk'icyicaro cyabo. Nubwo ku ntangiriro y'intambara byagaragara ko ishobora kuzaba indyankurya, ariko Perezida Mobutu kuri ubwo rero waragiye kwivuza muri Norvege ngo yibonagamo nk'akantu koroshye cyane ko ku ngoma ye yari yaragiye ahangana n'imitwe itandukanye y'inyeshyamba. Aba ariko ubanza bari abandi bandi nk'uko Robert Burgi wari umunyamategeko we yazaga kubitangaza nyuma. Il n'avait pas conscience de la réalité du danger que faisait peser cette rébellion qui n'était pas un épiphénomène, hein, c'était pas quelque chose de minime. Ntabwo yabibonagamo ikibazo gikomeye kandi mu by'ukuri izo nyeshyamba zitari ikintu cyoroshye. Njye nashakaga kubimenya ariko we yarambwiye ati Kabila ndamuzi nta kintu ari cyo, ni umuntu uraho w'umutekamutwe mu duce twa Goma. Marshal rwose ntabwo yiyumvishaga ko byaba ikibazo. Au-dessus de Goma et autres, il vit de contrebande et autres. Je dis Maréchal, je crois que vous n'êtes pas conscient du danger. Je sais pas qui est Kabila, je n'en ai jamais entendu parler. Njye sinari nzi Kabila, nari ntaramwumva. Gusa yarayoboye ingabo ntabwo zari inyeshyamba, zari ingabo zateguwe zifite ikinyabupfura kandi ashyigikiwe na Uganda, u Rwanda ndetse nkeka ko harimo n'Abanyamerika. De bataillons organisés, disciplinés, déterminés, et derrière lui il y a l'Ouganda, il y a le Rwanda et il y a, je crois, les Américains. Uko iminsi yagendaga ijya mbere niko ibintu byagendaga birushaho kuba bibi kuri leta ya Zaire. Mobutu yabuze amajya n'amajyo nyuma yo kubona ko icyo bitaga ikiziba nyamara cyabaye uruzi. Uyu yahise agana Champs-Élysées kwaka ubufasha igihugu cy'Ubufaransa cyari cyaragiye kimushyigikira muri iyo minsi. Abafaransa bamubwiye ko bigoye kohereza ingabo mu gihugu cya Congo kuko umuryango mpuzamahanga wari warishyizemo iki gihugu kubera ibyo Operation Turquoise yakoze mu Rwanda, bityo ko byari kugorana kongera kuzana ingabo mu karere k'ibiyaga bigari. Umuti wari usigaye wari gushyigikira igitekerezo cyo kuzana ingabo za ONU zagombaga guhagarika AFDR ntikomeze ngo igane Kinshasa. Ibi nabyo ariko ntabwo byaboroheye, gusa Ubufaransa ngo bwashakaga gukora ibishoboka ngo urwanye ikintu cyose kiri mu Rwanda. Daniel Simpson yari ambasaderi w'Amerika muri Zaire icyo gihe. French also saw Les Français voyaient en Kagame une sorte de créature américaine. Une créature. Abafaransa babonaga Kagame nk'ikiremwa cy'umunyamerika, ikiremwa kivuga icyongereza, wafashe ubutegetsi mu gihugu ku bwabo cyari icyabo, bityo umuntu wese wo muri Zaire wabaga ufashwa n'u Rwanda nawe ku bwabo yabaga barwanya. Qui était soutenu par Kagame et par le Rwanda était par définition anti-français. Anti-French. Abafaransa ntacyo bakoze. AFDR yari yiganjemo ingabo z'u Rwanda yaje kwigira imbere mu rugamba rwa Walikale. Mobutu yaje gutuma abacyancuro b'Abanyaserbia ngo baze guhangana n'Abanyarwanda, ariko ntibashobora kubakoma mu nkokora, ahubwo bitiza umurindi ingabo z'u Rwanda zabonye ko Mobutu afite indi migambi yo kuba noneho yanatera u Rwanda yifashishije abacyancuro be, niko gushaka uburyo yavaho bitaraba nabi. Intumbero yahise iba Kinshasa.
ingabo za AFDL ntabwo zahuye n'imirwano ikomeye mu nzira ijya Kinshasa kuko abasirikare ba Mobutu batangiraga gukwira imishwaro iyo bumvaga ziri hafi. Mu mwaka wa 1997 bafashe umujyi wa Kisangani, Bowende na Bandaka. Mu gihe mu majyepfo baje kwigarurira Bakwanga na Kikwit. Aba baje gusesekara Kinshasa mu kwezi kwa gatanu hagati, nyuma y'irindi tsinda ryari ryarigaruye Kisangani tariki ya 19 Mata 1997 nyine. Tariki ya 16 Gicurasi 1997 nibwo Mobutu yazinze utwangushye ahunga umurwa mukuru, maze ingabo za AFDL zirawigarurira kuko byari byagenze mu ntambara y'ishyamba ya Museveni, aho nabwo abanyarwanda bari bashoboye gutsinda urundi rugamba rukomeye babikoreye imahanga. General James Kabarebe icyo gihe wari uyoboye ibikorwa bya gisirikare by'ingabo z'u Rwanda, ngo nyuma yo gufata Kinshasa yahise ahamagara Kabila ngo amugezeho inkuru nziza. J'ai appelé Kabila sur son téléphone satellite. Il a décroché et je lui ai dit qu'on avait pris Kinshasa. Nahamagaye Kabila kuri telefone ye ndamubwira ngo twafashe Kinshasa. Arambaza turakomeje ntiyego. Ibyishimo biramurenga ati ntibishoboka. Yari yishimye cyane. Ndamubwira nti rwose buri kimwe kiri ku murongo ngwino. Akomeza kumbaza ati nibyo. Tu es certain? J'ai compris qu'il était dans sa maison de Lumumbashi et qu'il sautait au cou du... Nahise numva ko yari mu nzu ye i Lubumbashi, aho yahise asimbukira kuri Koloneli Murokore, ndetse Murokore arataka kubera yamukubise hasi. Nawe watekereza Kabila aguye kuri Murokore n'ibiro yari afite, byatumaga Murokore akomeza gutaka, mu gihe Kabila we yavugiraga hejuru ati ninjye perezida wa Kongo, ndi buri kimwe. Kabila hurlait: je suis le chef, j'ai le pouvoir. Je suis le président du Congo, je suis tout. Laurent Désiré Kabila yagiye ku butegetsi bifashijwemo ahanini n'abanyarwanda, ariko ubuyobozi bwe ntibwatandukana n'ubwa Mobutu, aho bwaranzwe n'igitugu hamwe na ruswa, byatumye hongera kuvuka indi mitwe irwanya ubutegetsi ivukira nanone mu burasirazuba bw'iki gihugu. Kabila kandi aho gushimira abamufashije kugera ku ngoma, yatangiye kubigaruka, aho yafashe icyemezo cyo kwirukana ingabo zose z'amahanga zari muri iki gihugu tariki 26 Nyakanga 1998. Ibi byatumye bamwe babibona nko kubihenuraho, cyane ko nko mu Rwanda ikibazo cy'abahungabanyaga umutekano w'igihugu cyari kitarakemuka burundu, bityo banza Kabila atari we muyobozi wari butume bene Kanyarwanda bamena amaraso. There is a change. Un véritable changement est en train de... Hari impinduka zirimo zikorwa mu karere no ku mugabane, kandi izo mpinduka niba twifuza ko zibizanyazo zikagira umumaro, ntabwo zagombaga kuba ku mpanuka, byagombaga gutekerezwaho zigakorwa n'abantu bafite icyerekezo cyo kugira icyo bahindura mu karere ndetse no ku mugabane muri rusange. Besoin la région et le continent africain tout entier. Intambara ya Kongo ya mbere yari isojwe, gusa yaje gukurikirwa n'iya kabiri izwi nk'intambara y'isi ya Afurika, ahahuriye isinzi ry'ibihugu. Bijya gutangira tariki ya 14 Nyakanga 1998, Kabila yaje gukuraho wari umugabo mukuru w'ingabo ze James Kabarebe, amusimbuza Celestin Kifwa. Kabila mu koroshya ibi yaje gufata Kabarebe amuhindura umujyanama we yari asimbuye. Ibyo ntabwo u Rwanda rwayibonyemo ikibazo kinini, ahubwo byakurikiwe no kundi kwiyenza, harimo kwica bamwe mu bandi na Gafande Kabarebe ndetse no kwirukana icyitwa umunyarwanda Kongo. Ngo burya b'umwami yahaye amata nibo bamwimye amatwi. Kabila yatangiye kugirana ikibazo n'umuntu wese ufite ahuriye n'u Rwanda, ahereye ku banyamurenge babaga muri Kongo, niko gushyigikira interahamwe zariyo mu kwivugana abaturage bo muri ubu bwoko, ndetse abiba urwango mu bakongomani ku mwanzi wa Kongo ari umunyarwanda w'umututsi. Nk'uko bigaragara mu nkuru ya BBC Hate Message on East Congolese Radio yo mu kwa munani ku1998 tariki ya 12 Kanama 1998, umwe mu basirikare ba Kongo ufite ipeti rya majoro yaje kuvugira kuri radio ya Bunia mu burasirazuba bwa Kongo amagambo agira ati: "Nshuti muduteze amatwi, buri muturage agomba kuzana umuhoro, icumu, umwambi, imisumari, inyundo, amabuye hamwe n'ibindi mu rwego rwo kwica abatutsi b'abanyarwanda." Yari indi jenoside yari igiye gukorwa, kandi aho u Rwanda ntirwari kwihangana kurebera ibyo, niko gufata icyemezo cyo gusubira mu ntambara, ahanini ku ruhande rw'umutwe w'abanyamurenge wari uvutse ngo urwanye leta ya Kabila yashakaga kubamarira kwicumu. RCD, Rally for Congolese Democracy. 98
perezida Kabila wa Kongo twari twarafashije gushyira ku butegetsi dukuyeho mu butu yaraduhindutse akoreshejwe n'abanzi b'u Rwanda, abafaransa n'abandi. Noneho araduhindutse ashobora gukusanya ibihugu byinshi cyane ku ruhande rwe kugira ngo bitere u Rwanda. Ibihugu yashoboye gukusanya harimo Angola, harimo Namibia, harimo Zimbabwe, harimo Chad, harimo Sudan, ubwo of course na FDLR interahamwe XFAR na za Mayimayi n'abandi benshi. Abo bose bari bagiye gutera u Rwanda 1998, kandi 1998 nibwo twari dufite intambara y'igicengezi mu majyaruguru y'u Rwanda. Intambara y'igicengezi mwarayumvise, amajyaruguru Musanze, Gakenke, ibice bya Burera, muri West hose, za Rubavu, za Nyabihu, Ngororero ndetse na Muhanga, abacengezi bari benshi. Uko twagiye ducyura impunzi, abo basirikare b'Isfari nabo baziragamo n'imbunda zabo, nabo abaturage bari barabanye mu nkambi barongera basubiza muri ya ideology, batangira intambara y'igicengezi bayishyira mu baturage, bashaka gukuraho ubutegetsi no gukomeza genocide. Kandi iyo ntambara yari ifatanye ishyigikiwe na Kabila, uwo twari twarafashije. Noneho Kabila azanye ibyo bihugu byose. Iyo n'indi ntambara ntababwiye twarwanye nka RDF. Ni intambara icyo yari igamije kuza gusenya u Rwanda rwose, kuko Kabila yaratubwiye ngo tujya gutandukana nawe, aho ngaho nari chef d'etat major w'ingabo ze, yaratubwiye ati u Rwanda ni agahugu gatoya cyane, gato cyane, ati ngiye kugatera nkasize kose nkakoremo aeroport imwe nini cyane ku isi iruta isi zose, tutoke nta kibazo dutere. Turaza turitegura, baratera, ibyo bihugu byose birikusanya, FDLR yari yarinjiye n'abacengezi baraje. Iyo ni intambara yari ikomeye cyane, mu by'ukuri yari test ikomeye cyane kuri RDF. Niyo ntambara yari test ikomeye cyane, mureke ziriya zindi zose za mbere, kandi tukiva muri genocide. Nuko intambara ya Kitona, perezida yaravuze ati intambara ubwo irimo gupangirwa Kinshasa muri Kongo n'ibyo bihugu byose, aho kugira ngo tuyihere hano mu majyaruguru no ku mipaka ya Kongo, reka tuyijyana aho ituruka. Aduha uburenganzira twambuka kuri Goma, tuhasanga indege ya Air Zaire ya Kongo yari yitwariye abantu bisanzwe, ingabo zirayifata, abapilote tubashyira ku mbunda gun point, tubabwira ko bajya Kitona. Kitona ni yari base nini cyane, ni base nini cyane, Kitona, Kamina, ni amabaze manini cyane yubatswe n'Abanyamerika cya gihe cya Cold War, intambara ya kera Cold War murayizi. So twari tuhazi rero Kitona, ko twari twarahagiye nyine mbere tutarava muri Kongo, tuyobora n'abasirikare baho, twari tuzi ko hateye. So turagenda, Kabila yagiye kumenya ko indege igiye Kitona, indege ikabakaba kugera hasi. Abasirikare ba Kabila kujya kwikusanya kujya kuyirasa, batangiye kuyirasa, igeze hasi abasirikare bacu basimbuka mu ndege barasa Kitona, tuyifata gutyo. Turayibafatana, tuyifashe, ubwo intambara iratangira nyine. Abanyangola baraza, abazimbabwe baraza, abanamibia baraza, ni hafi cyane ya Kinshasa kuko ari ibirometero 500. Ntabwo ari kimwe n'ibihumbi 2 byo kuva hano. So ubwo nyine intambara iratangira, ariko kubera ko twari dufite ikibuga, intambara
tudefanda ikibuga, dutangira kubona abandi basirikare baturuka mu Rwanda bazanywe n'izindi ndege baje kudufasha. Babanje kohereza kampani imwe ya bato ya 19 nzi iyo ngiye irafasha urugamba rurahosha, ariko Adui nawe azari mwinshi bohereza izindi ndege ebyiri. Noneho indege ebyiri zije Adui turamumara. Indege ya mbere iraje iraraneza ku kibuga, bavuyemo batangiye kuvamo. Uko bavamo ushaka umusirikare wa RPA ndamubura, bose nkabona ari abacengezi, urumva urababona biroroshye kumenya ngo uyu ntabwo ari RPA. Icyo gihe bari babahaye na uniform, niba zari zashize babahaye uniform idasa niyo twari twambaye n'imbunda zabo, ndabareba ubwo urumva nubwo nanjye nari nkamiritse mu myumvire, ariko iyo uri aho ngaho wari utegereza abasirikare bakomeye ukabona haje abacengezi, kandi noneho abo Rwanda nabo harimo abacengezi na XFR, ubwo urumva ko ibintu biba bitangiye guhinduka muri bo. Mbona nibo baza gusa. Iyi ndege hafi 200 ya Hiroshima bavuyemo 200 bavamo baforeninga hariya. Abasirikare nari mfite bama escort yanjye nkangahe 60 bari aho ngaho, nkabona barongorerana. Ubwo urumva ibyo bavugaga ndabizi, nubwo ntabyumvaga, ariko ubu nama barimo mu mitima yabo z'ibyo bibazaga. Niho kuvuga ngo turashize, niho kuvuga ngo noneho abo batwoherereje nabo kutumara, kubera ko barahita bajya ku rundi ruhande bagire gute baturase. Ubwo iyo ndege ya mbere bashizemo baforeneze hari n'imbunda zabo. Iya kabiri yari mu kirere nayo se, noneho iyi yije ya kabiri igomba kubizanye ba bandi bakamiritse ya yindi RPA original irarandinze. Uwa mbere avamo umucengezi, uwa kabiri umucengezi. Ntiwenda ubwo ni hafi irarangira abacengezi. Okay, indege bita tusubiza vuba, uragenda ndabaforeningisha yaba bya gisirikare bisanzwe. Urumva no kubaforeningisha ntibyoroshye, umucengezi foreni ntayizi, ntako bazi, nafunga mugu ntayazi. Baraho gusaba icyo bazi ni ukurasa n'imbunda zabo. Bitera muraho neza, murakomeye yarara. Ubwo ndatangiye nyine kugurishinga abantu bajya ku rugamba. Rero bashaka muje ku rugamba, muje kurwanira igihugu cyanyu u Rwanda, nta kindi kibazo. Ni u Rwanda, ni igihugu cyanyu kibabyara, nicyo muje kurwanira no kumenera amaraso. Ni mu babagabo turarwana urugamba turatsinda, ni mu bimbwa tugatsinda. Ari igihe ari nama haraba hatsinzwe u Rwanda, ntabwo haba hatsinzwe umuhutu cyangwa umututsi. Ntabwo byari byoroshye, gusa nyine nanone abanyarwanda bahacanye umucyo. Tariki ya 30 Nyakanga 2012 u Rwanda na Kongo Kinshasa basinye amasezerano yo guhagarika imirwano nyuma y'iminsi 5 y'ibiganiro muri Kongo Kinshasa. Aya masezerano ya mbere yari afite ibice bibiri. Icya mbere kwarwo kuri ingabo z'u Rwanda zose muri Kongo Kinshasa, naho icya kabiri kikaba kwambura intwari interahamwe zari zaragize uruhare muri jenoside hamwe n'ingabo za XFAR. Nyuma y'iminsi 11 abasirikare ba mbere b'u Rwanda bavuye muri Kongo Kinshasa tariki ya 5 Ukwakira 2012. U Rwanda rwahameje ko abasirikare bose bari muri Kongo Kinshasa batashye bose babireba. Monique yaje nayo guhamya kuko abasirikare b'abanyarwanda barenga 20 bavuye muri Kongo bataha mu Rwanda. U Rwanda rwari rushyize mu bikorwa ibirureba, gusa Kongo Kinshasa yayoborwaga na Joseph Kabila, umuhungu wa Laurent Désiré Kabila waje kwivuganwa n'abamurindaga. Iyo yakomeje guseta ibirenge mu kwambura intwaro XFAR n'interahamwe, gusa byibura abanyarwanda bishimiye ko bitwaye neza muri Zaire na Kongo Kinshasa, bikarangira umugambi Kabila yari afite wo gusenya u Rwanda utagezweho, nubwo yari yarifashishije isinzi ry'amahanga. U Rwanda ruratera ntiruterwa. Reka natwe dushyira akadomo ku kiganiro cy'ibirari by'ubutegetsi by'uyu munsi, aho none twagarukaga ku butwari bw'ingabo z'u Rwanda yo hakurya Kongo.
byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari? Niba urimo kureba aya mashusho ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye adahuje n'undi uwo ari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya, igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filime mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD itaraza? Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Red Blue JD.